Ucumbitse mu mahanga, ibuka byinshi byarangaga igihugu cyiza cy'iwabo, akumbura udusozi twiza tw'iwabo, akababazwa n'uko atagituye iwabo. Yibuka neza indirimbo z'inyoni za iwabo, imigezi, inka z'iwabo, umuco wabo. Yibuka neza inshuti nziza babyirukanye, akababazwa n'uko azikumbuye. Nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi, ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Ashobora kuryama akabura ibitotsi, kuko umutima we umwishyuza iwabo. Amafoto yifotoreje mu gihugu cy'iwabo niyamutera gukumbura icyo gihugu cy'iwabo. Abwirwa ko bamwe yarazi ko Twongeye kubasuhuza, inshuti bakunzi, kugira ngo tubasobanurire ibijyanye n'umuco wa kera benshi batamenyereye, uretse abantu bakuru usanga wenda bazi icyo twitaga gucana dutetse, gucana ku nkwi. Abana b'iki gihe rero ibi ngibi ntabwo babizi, babona barya ibiryo batetse kuri gaze, ariko ni uku nguku kera byagendaga, ndetse n'ubu ngubu abari mu cyaro niko duteka. Ubu turatetse kandi dutekesheje inkwi. Abana rero ndakeka mwamaze kubibona. Ubu ngubu nubwo dutekesha za gaze, ariko ababyeyi bacu cyangwa se abakurambere bacu ni uko babigenzaga. Aha turi rero ni mu karere ka Rutsiro, mu murenge wa Ruhango, mu Bitenga. Aha mu Bitenga rero haracyari umuco, umuco wacu, umuco w'Abanyarwanda, ndetse turi buze kuza kubereka ibintu byinshi. Aha rero ndakeka abana bato mwamaze kureba uko bigenda. Aha ngaha turatetse, cyakora simbabwira ngo dutetse ibihe biryo cyangwa se ibiryo ibyo ari byo byose, byaba ibishyimbo, byaba ibiki byose, aha ngaha ku nkwi barabiteka bigashya, kandi benshi bavuga yuko ari nabyo biryo biba biryoshye. Hagati aho ngaho rero, uko babigenza ni uku nguku: inkwi baba bazashije, nuko nawe nujya mu cyaro niko uzabigenza. Ubwo ni ukuvuga ngo mu kanya nk'ako guhumbya ibiryo biba bihiye, ariko ntibibatangaze, haba harimo imyotsi myinshi, ariko iyi myotsi yatumye nanone havumbuka byinshi bijyanye n'amakara. Bamwe bagiye batekereza yuko bacana ku makara kugira ngo birinde iyi myotsi, abandi bagatekereza gukora za gaze kwari kugira ngo birinde iyi myotsi. Ariko murabona ko abakurambere bacu bari bazi ubwenge bwinshi, bari bafite ukuntu babayeho, bari bazi ukuntu bateka. Ibyo byose rero ni uku nguku bigenda. Imyotsi nta kibazo, imyotsi nta kibazo, tugomba kubimenyera. Abana bashobora kubaza bati: "Ese imyotsi nta ngaruka itera ku muntu?" Iyi myotsi nta ngaruka itera ku muntu, ntabwo bishoboka, kuko benshi bagiye babikora gutya kandi ntacyo bigeze baba, ariko ndakeka nta ngaruka nyinshi zihari. Hari ibi babyita amashyiga, ni ukuvuga ngo ni amashyiga atatu, ni ukuvuga ngo amashyiga atatu niyo atangira isafuriya. Urabona iri ni irya mbere, iri ni irya kabiri, irindi riri hariya inyuma. Ni ukuvuga ngo aya mashyiga icyo avuze ni iki? Atangira isafuriya. Ubwo kugira ngo isafuriya ijyeho neza, mubona yuko no kuri gaze naho amashyiga aba ariho, cyangwa se ku mbabura naho baba bafite ahantu bashyira isafuriya. Ariko ni ukuvuga ngo isafuriya imaze kujyaho ni uku nguku nyine bigenda. Hari wenda abana bashobora kubaza bati: "Ko isafuriya isa gutya yabaye umukara?" Ibi babyita imbyiro. Ni ukuvuga ngo iyo umuriro ukubita kuri iyi safuriya hajyaho imbyiro, hakazaho ibintu by'umukara, kubera ko nyine ni ku muriro bijya kuri safuriya, ni ku muriro. Ni ukuvuga ngo izi mbyiro ziba zavuye kuri uyu muriro. Hari icyo bita itazi, sinzi wenda iwanyu mu rurimi mubyitamo, ariko itazi muraribona. Ni ukuvuga ngo za nkwi iyo zimaze kwaka, zimaze gushiraho, zibyara ikintu bita itazi. Itazi rero no ku mbabura, wenda ku bari mu Rwanda cyangwa se mu yindi mijyi yo muri Afurika bakoresha imbabura y'amakara. Ni ukuvuga ngo itazi mu mbabura, itazi riva mu makara y'imbabura. Ariko nk'abantu bakoresha za gazi ntabwo itazi barizi. Ariko noneho ni ukuvuga ngo ngiri itazi riba ryavuye muri za nkwi iyo zamaze kwaka zigashira, ni ukuvuga ngo niho itazi rigira gute? Riva. Inshuti bakunzi rero, bakunzi bacu, ya baranyibukije, aricyo bita kwenyegeza. Kwenyegeza ni muri cya gihe inkwi ziba zashize mbese, cyangwa se zisigaye ku ruhande rumwe. Icyo gihe urenyegeza kugira ngo umuriro ube mwinshi. Kwenyegeza rero nabyo muzagenda mubimenya. Ni ukuvuga ngo murabona ko nenyegeje, ngira ngo mwabibonye, umuriro uhise uba mwinshi. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi nibyo ba sogokuruza, ababyeyi bacu bakuriyemo. Ni ukuvuga ngo ni uku nguku nyine, nta kundi. Nubwo ubona iwanyu muteka kuri gaze cyangwa ukaba uteka ku mbabura, ni ukuvuga ngo ni uku nguku twakuze twese dusanga ariko duteka. Ya, murabona yuko rero umuriro tumaze kwenyegeza, umuriro uratse neza, nta kibazo. Ahangaha ni ukuvuga ko iyo umuriro umaze kwaka gutya tuba twenyegeje. Ariko nanone iyo izi nkwi zirashira, iyo ibiryo bitarashya wongeramo iki? Izindi nkwi. Wenda nuko zikiriho, ariko baraza kuza kuzongeraho. Tugiye kubereka rero icyo bita iki? Urusenge. Urusenge ni urwo babikaho inkwi cyagiye baba bavuye gutashya. Wenda gutashya turaza kuza kubireba, abana baze kubisobanukirwa neza. Gutashya ni ukujya gushaka za nkwi bacanisha ahangaha mu ziko. Bivuze ko inkwi bajya kuzishaka mu ishyamba, bamara kuzishaka bakazitunganya, bakazizana, bamara kuzizana zaba ari mbisi bakazanika zikuma, zamara kuma nibwo baza bakazicanisha. Tugiye kubereka rero urusenge, icyo bita akamaro k'urusenge ni akahe? Ubwo turazamutse, uru ni urusenge, ngira ngo turaza kuza kurubereka neza mu mashusho. Ni ukuvuga ngo inkwi ngizi, ni ukuvuga ngo za nkwi iyo bazikuye mu ishyamba rimwe barazanika cyangwa se bakazishyira no ku rusenge. Icyo bishatse kuvuga, uru rusenge, za nkwi baciye iyo zigeze ku rusenge, wa muriro cyangwa se bwa bushyuhe cyangwa wa mwotsi uzamuka kuri rwa rusenge, warangiza ukagira gute? Ugafasha za nkwi kumuka neza, bakaza kuzikoresha zumutse kugira ngo zake neza. Ngira ngo inkwi murimo murazireba, dore ngizi. Benshi rero mu mujyi mugira icyo bita ibikoni. Iki nacyo ni igikoni ba sogokuruza cyangwa se ababyeyi bacu bagiye bakoresha cyangwa se bagiye bakoresha muri iki gihe. Hari ibyaro bimwe na bimwe bikigikoresha, ariko mu mujyi tubona ko igikoni kiba kirimo gaze, igikoni kiba kirimo gaze, igikoni kiba kirimo imbabura. Ariko ubu ngubu ni ubu buryo mu cyaro bateka cyangwa se abayobozi cyangwa se ababyeyi bacu batekagamo. Ucumbitse mu mahanga yibuka byinshi byarangaga igihugu cyiza cy'iwabo, akumbura udusozi twiza tw'iwabo, akababazwa nuko atagituye iwabo. Yibuka neza indirimbo z'inyoni z'iwabo, imigezi, inka z'iwabo, umuco wabo. Yibuka neza inshuti nziza babyirukane, akababazwa nuko azikumbuye. Nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Ashobora kuryama akabura ibitotsi, kuko umutima we umwishyuza iwabo. Amafoto yifotoreje mu gihugu cy'iwabo niyamutera gukumbura icyo gihugu cy'iwabo. Abwirwa ko bamwe yarazi ko bapfuye bigendeye, nimba zihari n'ibituro byabo bihari. Iyo amaze kubyumva agira agahinda, akababazwa nuko bapfuye atabasezeye. Nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu. Ndahumuriza wowe ubabaye ufite intimba, komeza uturize mu gihugu cy'amahanga. Nubwo urukumbuzi rudushavuza ukuba iwacu, tuzanamba kuri Yesu tuzagerayo amahoro. Wacumbiwe nubwo tubabaza ukadukomeretsa, ariko tuzakuvamo tuzagusiga. Abacumbitsi bagenzi banjye mwihangane, ino si iwacu ariko iwacu tuzagerayo amahoro. Nubwo ndi umugenzi w'isi y'ibyago, nkaba umushyitsi n'umwimukira mu kindi gihugu, zirikana isezerano nahawe n'umukunzi ko mu gihe kimwe azanjyana iwacu.